Mwite Skyto Timothée, umwe mu basore bakunzwe cyane ku mbuga nkoranyambaga n'umubare mwinshi w'Abanyarwanda. Akaba ari umwe mu basore bakunzwe bitewe n'uburyo bitwaramo iyo bari muri interview, cyane cyane bigaterwa n'amagambo agira yo kwitaka ibyiza rimwe na rimwe birenze ubushobozi bwe, ariko abantu bakabikunda ndetse bigatuma bamwe banamukunda kurushaho. Skyto ni umusore wavukiye mu mujyi wa Kigali ahazwi nko mu Kiyovu cy'abakene, nyuma akaza kwimukira aho bita ku Gisozi, ariyo ntandaro yo kwita Gisi Boy. Skyto ni umusore urangwa no gukunda umuziki, dore ko cyane cyane iyo urebye kuri Instagram ye akenshi apostinga udushoti video ari muri studio. Zimwe mu ndirimbo za Skyto zakunzwe harimo iyo bita Wabagahe, Nasyonyoye, Bamvugirije induru ndetse n'izindi nyinshi. Uyu muhanzi wamenyekanye kuri terima ivuga iti Wabagahe musirikare, undi agasubiza ati Nabagino, aheruka kugaragara mu itangazamakuru avuga ukuntu umusore bahuje igitsina yamusabye ko bakorana imibonano mpuzabitsina kugira ngo amufashe kumukoreshereza video. Ibintu byamubabaje cyane ndetse bituma indirimbo yari agiye gusohora yitwa Namuhaye abaretse kuyisohora bitewe n'uko uwo mugabo yamwihindutse ku munota wa nyuma, bigatuma adashutinga amashusho y'indirimbo. Uyu musore Skyto kuri ubu yongeye kugaragara mu itangazamakuru ari kumwe n'abasore babiri nabo navuga ko bahuje umunwa, dore ko nabo babyivugira ndetse nabo ubwabo interview bari gukora muri iyi minsi zirimo kwikina kwinshi nk'uko Skyto asanzwe abigenza. Aba basore bazwi ku izina rya Chiron na Ruganzu bakaba bagaragaye batangaza ko bagiye gushyira hanze indirimbo yabo bari kumwe na Skyto yitwa Zera, ngo akaba ari indirimbo ijyanye no kwitaka ku byango byabo ndetse no kwivuga ibindi byiza bitandukanye, dore ko no muri freestyle yabo humvikanamo barasa umusore uzwi nka Papa Cyangwe. Sinavuga byinshi kuri iyi ndirimbo, gusa reka ndarikire wowe mukunzi wa muzika nyarwanda kwiyumvira indirimbo nawe ukitangira komenti bitewe n'ukuntu yumvishe. This is Stream Jesus Entertainment. Kora subscribe dukomeze tugendane 5/5. Mwibutsa ko nandi wakora amakuru meza kandi yizewe atari kuri YouTube channel yacu Stream Jesus Entertainment. Kora subscribe dukomeze tugendane 5/5.